Ritera undi mukobwa kandi wo mwitorero birakomeza bigenda neza ubu bafite urugo rwiza babyaye kabiri baratuje ni urugo rwubatse neza twebwe nk'itorero uko tubireba rwubatse neza babanye neza shatse kubwira icy'abantu kurambagiza ushobora gutangira ureba inzobe yanjye ukagira ngo n'imbere hari inzobe kandi imbere hari umukara rero kumbona kuri YouTube cyangwa kubona umugore kuri YouTube cyangwa umukobwa kuri YouTube ntago bivuze ngo ubonye umugore tangira ukunde yego iyo housing ariko si imbere ninde nyina ninde donc mama we ninde nyina ninde avuka yonsa amashereka yandi aho ni yonsa yarahabo uramurambagiza yonsa amashereka yandi aho navuga kwa Yezebeli aho ni yonsa ya Yezebeli urakunze urahunga urakunze kandi ari ikintu kimwe abantu nabonye badakunda gutekerezaho ubundi umukobwa n'umuhungu cyangwa umugore n'umugabo iyo batimo bateretana umugabo abari muri gahunda yo gutegura umushinga w'ubukwe nk'umukwe arimo ategura kuzubaka inzu cyangwa kuzagura imodoka cyangwa kuzakora business umunsi yagejeje umukobwa mu rugo yego munsi yakozeho mariage cyangwa uburyo bwose yagoshakamo we abashyize akadomo kuri wa mushinga uko bitangiriye kandi rero ni nabyo muze kubireba neza ku bantu bashakanye babana aho ibyo umugabo birangiriye buri gihe niho ibyo umugore bitangirira no mu mategeko ya leta cyangwa se mu mategeko mu bijyanye n'uburenganzira bwa muntu aho uburenganzira bwa mugenzi wawe burangiriye niho ubwawe butangirira cyangwa se aho uburenganzira bwawe butangirira niho ubwa mugenzi wawe burangirira cyangwa se aho ubwawe burangirira niho ubwa mugenzi wawe butangirira aha ngaha rero mu rushako bisaba kwitonda muririmbyi umwe yigeze kuririmba ngo bisaba kwirengagiza bisaba kwijijisha kutabona yuko cyangwa se kutabona reka ngarukirizaho ariko byose bisaba kwirengagiza bisaba no kwijijisha rero gushaka umusore ugiye kurambagiza hari abarambagiza ikofi ukamureba ukavuga ngo uyu nguyu yarakeye nk'ubu ngubu ukandeba ukavuga ngo uriya mugore ubanza afite amafaranga byawe byo kajya ayo mfite nayo gutunga abana banjye ibyo mfite n'ibyo kubeshaho abana banjye ntago ari ibyo kuza kurereramo undi mugabo cyangwa undi musore wo kumurera urajya kureba ugasanga abana b'abahungu b'iki gihe afite ubute afite ubwoba bw'ubuzima musore w'imyaka 25 cyangwa 28 30 ntatinye kuvuga ngo Josephine ndagukunda urankunda mwiki urankunda mwiki wankundiye umwana urankunda mwiki ko mfite umwana w'inkumi urankunda mwiki ko mfite umusore mungana wankundiye abana wenda mufite ubwoba bw'ubuzima mufite intege nkeya mufite ubune korosa hejuru babyita imidefirizo nujya mu isoko guhaha niko biriya binini biri hejuru bigaragara neza kwa kundi baba bafashe ikibasi bagashyiraho inyanya kandi hasi harimo ikimene biriya babyita imidefirizo noneho abanyarwanda ntago baretse umuco wo kuraguza no kubandwa no guterekera byose ntago babiretse ahubwo barabikirisituye babishyira mu kirahure cy'ubukristo babitwikira umudefirizo w'iyobokamana noneho bakajya bajya kuraguza mu gihanuzi umuntu rero nagira gutya akangomenya nyina runaka reka njye kubaza abahanuzi yuko uyu nguyu ari we wanjye ubwo ni nko kubaza abakuru kuko nabo ubona n'ibyubahiro bashaka bimeze nk'iby'abakuru iyo bari kwikomanga ku gituza ngo ninjye ukaze igihe kimwe nigeze kukubwira inkuru ni inkuru nabonye n'ibintu byambayeho ku buryo nubwo wantuma bamwe muri abo bantu nabakuzanira hano kuri kamera igihe kimwe nasengeraga mu itorero ryakoreraga hano mu mujyi wa Kigali ndetse sikure n'i Rwanda simbivuga amazina abantu bababarire ariko ni inkuru yabaye ifite ibimenyetso ifite ibizibite gihamye yego noneho igihe kimwe baradukoranya twari abahanuzi benshi muri iryo torero bashya kandi b'abana bahawe impano numvise amakuru aturuka isiyoni umutima uraririmba kuko namenye ko imbohe zibohowe fata umwanzuro mbonye ndiyo nzira y'agakiza
Reka nizere ko umeze neza uri amahoro wowe udahwema kubana natwe umunsi ku munsi mu biganiro byacu. Iyi ni Yada TV. Yada TV isoko yo kuramya Imana no guhimbaza Imana. Kuri kamera ndi kumwe na Josephine amaze kuba ubukombe hano muramuzi. Tukorana ibiganiro byinshi bigiye bitandukanye, yaba ibyo mwivuga butumwa ry'ijambo ry'Imana ndetse n'ibiganiro bindi bigiye bitandukanye. Ariko intego yacu n'umurongo wacu muri iyi minsi turi gukora ku muryango, ndetse tukakora no ku gice cy'ubuzima bw'umwuka cyangwa se icy'ubugingo. Mukanya rero yararangije kutubwiriza, tubwiye iby'umwuka, tugiye kuganira ibyo ku muryango, ku mubiri. Ni inkuru turi gukotinga cyangwa se turi kwifashisha yitwa Teddy, ariko tugiye gukora ku cyitwa kurambagiza. Kurambagiza, ese umusore cyangwa se umukobwa uri kurambagizwa hagati y'impande zombi akwiye kwifashishwa iki cyangwa se akwiye kubaho iki kugira ngo nibura urugendo agiye kujyamo ruhindura icyiciro cy'ubuzima, ruzamubera urugendo ruzima. Kuko ndakunda kubwira abantu ko mariage ni ishuri umuntu yiga, ariko certificate bayimuha umunsi yayitangiye, umunsi yatangiye mariage. Nk'abari abasezeranira mu mirenge no mu nsengero, iriya certificate baguha ni diplome baba baguha bakoga tujya ku ishuri, bitandukanye no mu mashuri asanzwe. Mu mashuri asanzwe baguha diplome yashoje, ariko mariage yo bayiguha ukitangira, ahubwo ukajya kuri tere. Baramutse neza, imeze bite? N'amahoro. Tugiye kuganira ku cyitwa kurambagiza. Ubundi umukobwa cyangwa n'umuhungu akwiye kurambagiza hifashishije iki? Kugenda nyine mbuko nubu mwasirize ikiganiro gifunya aho ngaho. Ubu ngubu ubuze urukundo uracyabo nawe barambagiza bakoresha amafaranga bo ubwo kwa turaba ntipa akavuga ati ngewe ndanyura kugira izina n'urukundo babyita urukundo. Ariko hari uruwa rushya, yego hari ibibabishabitse n'ibindi babikeneye ibikoresho, ikintu cyose gikenera ibikoresho. Ubwo tugiye kuganira ku bikoresho by'urukundo, ni ibihe bakoresha mu rukundo? Ibikoresho by'urukundo ni byinshi bitandukanye, biterwa n'ibyo n'ibyo umuntu ashaka cyangwa akunda cyangwa n'ibikubasha. Hari igiti wajya gutema ujyanye ishoka ugasanga wivunnye, yashoka yakuremereye agusabye imbaraga nyinshi z'ubusa, nyamara iyo ujyana umuhoro wari kugitema mu minota ibiri. Yego. Ngo rero ibikoresho ujyana biterwa n'igiti ugiye gutema uko kingana. Umukobwa w'umukristo cyangwa se umusore w'umukristo agiye kurambagiza, nibura nkawe akugishije inama yagitwara mate yabigenza ate? Bo umusore ariko twe kubwira abakristo gusa kuko si bo bonyine batwumva, nshuhuje umukristo witwa Ayumu. Izina rikomeye. Yitwa Ayumu. Ayumu. Urumva ko ari izina ry'isilamu rikomeye. Sindanamubona ariko nshatse kuvuga iryo zina ngo uryumvireho. Ntabwo abo tugiye kubwira ari abakristo gusa. Ayumu ahagarariye Baalahu Akbar bose. Ndamusuhuje. Yego. Ni umucuti wanjye nubwo tutarabonana, ariko nshatse kukumvisha ko ibyo tuvuga n'ibyo dukora hano kuri kamera ntabwo tubwira abakristo gusa. Umusore wese rero wakugisha inama agiye kubaka cyangwa se arashaka kurambagiza, ikintu cya mbere namubwira ni ukubitindamo, kubanza kubitindamo. Ubwo ushatse kuvuga iki? Niyo ntwaro ya mbere jyewe namuha, kubanza kubitinda. Donko gutinda mu kurambagiza, gutindana n'umurambagiza, ukabanza ukamarana nawe igihe, ukabanza ukamumenya neza. Buri igihe kiri hagati yo kumenyana n'umuntu no kubana nawe kiri mu ntwaro za mbere z'ibyo muzubakisha urugo. Westinye umuntu yamara nk'igihe kingana gute? Ntabwo nta muntu washyiriraho igihe bitewe n'uko urugero hari abantu bamenyana, intwaro z'urukundo zituma igihe kitaramba. Hari abantu bakundana a distance. Urampitana noneho. Oya, nta kibazo na nesekora. Hari abantu bamenyana nka gutya, umuntu akaza agakura nimero yanjye kuri YouTube. Wowe ntuzishyiraho, narakwiyamye urabizi, ariko hari abandi bazishyiraho. Yego.
noneho agakuraho nimero harabazishyiraho nanjye nkazabona baramamagaye noneho umuntu akaguhamagara agahita akubwira ko agukunda ibyo gusa nyamara umuntu nkundira hano kuri YouTube ntakunda uko ndeshya ntakunda utuduheri twanjye ntakunda ubusatsi bw'ubujwiri buri natireri ubwo akunda ubugambo mvuga akunze ubuntu bumva mu kanwa ubuntu bumva mu kanwa hari ubwo bumwubaka hari abo mbona abucimbura akagenda akacimbagura mu duce duce agafata ka gace wewe kamufasha yego cyangwa gahuye n'igisebe yari afite cyangwa se n'uwashaka kugakubitisha cyangwa n'uwashaka kugahindurira inyundo yo kumumena agahanga utwo tuntu nitwo abakunze tukuvamo ntabwo abakunze jyewe noneho inyuma y'utu tuntu mvugiye hano hari utundi abana banjye ubu mu rugo utu ngutu si two mbabwira yongezeyo akazana biroti mbi ntore inkoni shyiramo n'imigeri iyo ngeze mu rugo nkasanga hari ibitarimo bigenda neza ntago njya kumubwira ngo nukuri bishimwe mu bigawa nk'iri jambo narimo mvuga cyangwa ngo njye kubasubiriramo uko narambagizanyaga na papa wabo ngo urukundo rubaho gutyo ntore inkoni kuko bibiliya ivuga ngo menyereza umwana inzira akwiye kunyuramo azarinda asaza atarayivamo rero uyu muntu wankundira kuri iyi kamera yawe ntago yabakunze ge na santimetero mpima z'uburebure yabakunze ibyo mvuga bisaba rero nimba ari ukuboneye ahangaha cyangwa naho mwahuriye cyangwa nimba munamenyanye muvugana kuri telefone gusa nta naho muhurira mutanaturanye ngo amenye imico yawe yo hirya niyo hino mutanasengana ngo akumenye mu buryo bwinshi bisaba gushyiramo igihe kirekire gusenga kugira ngo umwuka gusobanurira iby'amaso atagusobanurira yego ariko ugasenga udashyizemo wa muco w'abanyarwanda abanyarwanda umuco nshatse kuvuga sinshatse kuvuga guca umuco cyangwa guta umuco cyangwa kuwangiza ahubwo abanyarwanda hari ikintu bagiraga kuva kera cyo kuraguza ikintu cy'ubupfumu cyo guterekera cyo kubaza yego kwereza aho bamariye kubikirisitura hari ukuntu abanyarwanda bakirisituye umuco bahita bawumoderiniza cyangwa se barawubatiza barawudefiriza mu masoko abacuruzi b'inyanya n'iyindi myaka aba afite utuntu duto tunanutse noneho agafata byiza binini ibinyanya binini akorosa hejuru babyita imidefirizo nujya mu isoko guhaha niko biriya binini biri hejuru bigaragara neza kwa kundi baba bafashe ikibasi bagashyiraho inyanya hejuru kandi hasi harimo ikimene biriya babyita imidefirizo noneho abanyarwanda ntago baretse umuco wo kuraguza no kubandwa no guterekera byose ntago babiretse ahubwo barabikirisituye babishyira mu kirahure cy'ubukristo babitwikira umudefirizo w'iyobokamana noneho bakajya bajya kuraguza mu gihanuzi umuntu rero aragira gutya akangomenyanye na runaka reka njye kubaza abahanuzi yuko uyu nguyu ari we wanjye ubwo ni nko kubaza abakuru kuko nabo ubona n'ibyubahiro bashaka bimeze nk'iby'abakuru iyo bari kwikomanga ku gituza ngo ninjye ukaze igihe kimwe nigeze kukubwira inkuru ni inkuru nabonye n'ibintu byambayeho ku buryo nubwo wanuma bamwe muri abo bantu nabakuzanira hano kuri kamera igihe kimwe nasengeraga mu itorero ryakoreraga hano mu mujyi wa Kigali ndetse si kure n'i Rwandexi simvuga amazina abantu bababarire ariko ni inkuru yabaye ifite ibimenyetso ifite ibizibiti gihamye yego noneho igihe kimwe baradukoranya twari abahanuzi benshi muri iryo torero bashya kandi b'abana bahawe impano vuba tutaramenya uko zirerwa n'uko zikuzwa aho twaziherewe nabo ntibafite umwanya wo kuturera mu by'impano bafite umwanya ahubwo wo gukama no gupfura ibikona amababa nta wundi mwanya wari uhari noneho baratubwira bati nk'abahanuzi tuzagikanyarira ku munsi uyu n'uyu gukorera imana baratujyana baradupakira baratujyana ariko ntibajya babapakira amabisi ariko hari ahantu njyewe ho nari mfite ubupfumu hari ahantu sinzi ibintu biba mu misozi nta reka tukanyarira tuyihorere ariko sinzi ibintu biba mu butayu n'amavumo n'imisozi yitwa kwisengerwaho imana ihampushe
aba hasengera simba simba ciye intege sina buri wese agira uko yahamagawe nuko asenga nibimufasha eh ntago ciye intege ababikora nge nabwo ari guyanje hanyuma batujyanayo batugejeje ku uwo musozi bwari bwije baratwicaza abahanuzi umushumba avuga ko agiye kubanza gusengera abahanuzi kyange imana zabo zimere neza atireka twigire hirya ho hato na Yesu yarabikoraga yajyaga siga intumwa akigira hirya ho hatoya noneho batwigiza hirya ho hato badutandukanya n'abandi bantu twari batanu abana babahanuzi nanjye gusunza umuhanuzi umwe muri aba twajyanye nibuka ko atagira smartphone ndamwihoreye nago yazabimenya noneho badushyira ku ruhande baratubwira rero icyatumye tubazana hano turagira ngo murabona uriya mukobwa uba kwa pasiteri arakuze yabaye ikigugu cya cumi cy'itorero none arimo arashwana na mama pasiteri hari ibintu batari kumvikanaho mu rugo ntidushaka kumwirukana yari ari muri komite y'itorero ndetse ngira ngo ari no muri sitati y'itorero ntidufite uko twamuhagarika cyangwa tumwirukane mu rugo turashaka ko agenda neza katuvira mu rugo kandi akagenda neza kandi bikaca mu nzira nziza biraba bibitse ubunyangamugabo bw'itorero cyangwa ubwere bw'itorero noma pasiteri aruhuke neza biraba bigenze neza none afite umusore bakundana ariko tubona umusore atarabizamo neza niba ari ubukene niba ari ikinago tubizi none rero tugiye kugenda mwese mu muhanurire ko agomba gukora ubukwe bitarenze uyu mwaka yaba afite ubushobozi yaba atabufite mumubwire ngo tegura bije umushinga w'ubukwe ugaragariza Imana bije uko ingana hanyuma Imana igukorera ubukwe bitarenze uyu mwaka hanyuma mumubwire ko umukobwa ari runaka kandi mwese mubihurizeho ikibazo dufite turakibabwiye hanyuma wowe kwa banyana nije uratakira hano hasi tukiri ku mazi uramuheraho abandi ni kanaka we ni tugera hararuguru wo yari umukobwa nawe ukurikiyeho nawe nko mu bitare bya kangahe nko tumaze kurenga nka metero 30 watake nawe ubimubwire umushyire no ku ruhande ubimubwire nawe wumva gutyo batugabanye ibyiciro buri wese hari buhanurire n'abari buze guhanura tugeze ku musozi hejuru kanyana rero nari impawe impano vuba ariko mu buzima busanzwe ngira amahane ngira amahane mu rugo iwanjye ngira amahane mu rusengero ngira amahane na n'uyu munsi mushumba wanjye yitwa Naboti igikondo muri Ruwanje ntago nsengera mu itorero ritazwi arahari yitwa Tisenga Isaac bakunda kumwita Naboti arabizi ngira amahane ariko amahane yo mu mwuka amahane ya Gikristo mama wambyaye na data barabizi ko ngira amahane abayobozi b'akarere ka Gisagara natuyemo kuva nakuriyemo nabyirukiyemo nakoreyemo amastaje nakoreyemo akazi k'ubuveterineri nakoreyemo utubari barabizi ko ngira amahane niho nakubitiye abahanuzi niho nakubitiye umusirikare witwa Nubaha Nubaha Imana namukubitiye mu kabari barabizi niho witwa Kamere yankubiti yaragiye kunkubitira icyuma kirabarara kiragwa nkubita itaburete n'umumotari hano mu mujyi wa Kigali barabizi mbese amahane nagiraga mu bupagani nayo yazanye mu nzu y'Imana ariko aza none hakijijwe ahinduka ifuhe abantu barabyumva abantu bamaze gukora mu by'umwuka amahane ahinduka ifuhe ubundi Imana ikubamagara bijyanye naho waruri amahane ahinduka ifuhe ryo mu murimo w'Imana mushumba amaze kumbwira gutyo numva ya mahane arazamutse azameze nka kamere y'umujinya abakuze mu mwuka baraza kunyumva banakijijwe neza ariko abakira abana mu gakiza cyangwa bitewe n'uko bahamagawe baraza kumva ari ibindi numva ya mahana arazamutse numva ibyo bintu bavuze ni ugutobera Imana mbundi Imana nari nyizi nk'Imana yica gusa ntabwo nari nzi kigirana imbabazi numva ndamutse nibeshye ngahanura ngo iravuze atari yivuze shobora no kugwa kuri uwo musozi ubutaka bwasama bukamira nuko nari menyereye ku Imana nuko nari nyizi niyo Mana nari narakuye muri ADPR yego narabyanze mu by'ukuri narabyanze nari mfite amafaranga barabiza abo twasenganiga icyo gihe si kera ni 2015 ndumva si kera ni vuba nahise subira inyuma
nditegera nditahira abandi mutware kumwe bari bategewe no kubukene bwabo harimo nabona ninatangiye itiki mu kugenda ubwo mu gutaha kwari ukongera kwitangisha gye nahise nitegera nditahira kandi bwari bwije nigarukira Kigali cyo gye niyumbira ngo ndihe taxi vatiri nkura imuhanga inkuri Kigali nari buyirihire naratashye cyakora njya guhaha inyama niyo mpamvu abantu bo kuri yadankunda kubasengera ngo Imana mwese ibazure ibakure mu butinde njya kubahahira inyama ndabatekera bukiye mu gitondo baraza baca mu rugo ndabakira mbakarabye ibirenge barataha ariko iryo kosa sinarikora ariko abona sizeyo barabikoze nakoze ikigenda aho nga numvise kamera izamutse ikabije ariko numva ndaza kuba nkoze ikosa kurushaho nimbigaragariza abandi bose niyitabishwa telefone ntayimpamagaye hari akumazi urabizi ntarezi haba niyitabishwa telefone ntayimpamagaye nsubira inyuma nk'uwitaba cya kizabonwa mpita ntaha muri rwirenge ariko abandi barabihanuye babwira uwo musore simfite mbo sinigeze mvugana nawe ko nzamuvuga ariko nimvuga ko ari discipline ntabirenze ashinzwe discipline yakora rimwe yo mu rusengero wacu arabizi ntibiteye isoni nawe ubwe ntibimutere isoni kuko byaramwigishije barabimuhanuriye sinigeze mubwira ngo nyamuneka musore uramenye ibi bigiye kukubaho byaramubayeho nyine arataha ariko yumva muri we afite umwuka wera najyaga kumubwira iki ngese mvugira Imana mu gihe kitari cyo kuyivugira mvugira Imana mu gihe kiri cyo kuyivugira cyangwa yantumye ngo genda umvugire itanumye nta muntu itigerera aho regaroba nta muntu itibwirira wewe yumvaga muri we ibyo gushaka bitaramuzamo nimba binamurimo si uwo nguwo ashaka gushaka ntiyariguye nubwo baganiraga kuganira n'umufiance wawe cyangwa gutereta umuntu nicyo twatangiriyeho uramutereta bigatangira wari wamukunze wanamubwiye ko wamukunze ariko bishobora kugera hagati hakaba ibintu usanga bitavamo ari kuvamo ugasanga ntibyakunda hari igihe uhita umubwira ngo ntibyakunda hari n'udashobora guhita bikubwira akakubenga rwihishwa na Yosefu na Mariya Yosefu ngo yari yaramubenze rwihishwa niko bibiri yibivuga none umuhungu yari yaratangiye kugenda kinyuma nyuma buke buke niko guhitamo kubiforosa kubitera ibise bifashishije ubuhanuzi yego kandi imiryango myinshi yubakiye kuri ibi bibi yego harimo komisiyo hasigaye harimo komisiyo mu buhanuzi bantu bo mu Rwanda bantu bo mu bihugu bitandukanye mukurikira ibintu by'ibiganiro n'amahanuzi bo kuri za YouTube na handi hasigaye harimo ubukomisiyoneri mushingire kuri urwo rugero mbahaye umuhungu baramuhanuriye kugeza ku rwego gusa we yaratashye abivamo bageze mu rugo barambwira bati rero kabanyana watwumviye ibintu none nta nicyo wabikozeho ariko twabyikoreye nibura turakwinginze nk'umwana w'itorero tuzi kutabura ubushobozi dutere inkunga umuhungu yatubwiye ko adafite imyenda yakwambara yerekanwe byibura umugurire costume ndavuga nticyo nacyo mu rugo hari costume y'ubururi na doze na nziza ikiri nshyashya y'umwana yari musazange yo kwa data wacu wari warafunzwe wabage wanjye nahise nyimugurira yari yaransabye ko nyimugurishiriza nkamwohereza amafaranga kuri gereza akayifashisha kuko yari arwaye nahise mushyiriyo amafaranga nyoherereza wa muhungu mugurira n'inkweto z'ibihumbi ni cumi na bitanu ahari azamfashe nabona iki kiganiro azandike muri komateri nabizi ntiyakwanga kudufasha kugira ngo nabumve ibi biganiro duhe n'ubuhamye simbizi nzamubwira ariko nisanga byemera zaza hari abantu baba batibonamo ibintu byo kuza hagaragara hanyuma sinibuka ni hagati y'icumi na cumi na bitanu namuhaye byo muri 2015 aragenda arazigura bita niba ari timba sinibuka ukuntu bazita inkweto y'abagabo mbere y'icyumweru bashakaga ko azerekanwaho wahita byambaraje kwigabura twagiye kubona tubona umunsi naraye mbimuhayeho arabyambaje kwigabura arabiryohana baramureba barumirwa komite yose y'itoro na bamwe bose bahanuye barumirwa wa munsi wo kwerekanwa yateraniye ahandi ntiyaje umuhungu abamubenza atyo ababivuyemo atyo nyuma yiteretera undi mukobwa kandi wo mu itorero birakomeza bigenda neza ubu bafite urugo rwiza babyaye kabiri baratuje ni urugo rwubatse neza twebwe nk'itorero uko tubireba rwubatse neza babanye neza yego
shatse kubwira cy'abantu kurambagiza shobora gutangira urebe inzobe yanjye ukagira ngo n'imbere hari inzobe kandi imbere hari umukara rero kumbona kuri YouTube cyangwa kubona umugore kuri YouTube cyangwa umukobwa kuri YouTube ntago bivuze ngo ubonye umugore tangira ukunde yego iyo housing ariko si imbere ninde nyina ninde donc mama we ninde nyina ninde avuka yonsa amashereka yandi aho niyonsa yarahabo uramurambagiza yonsa amashereka yandi aho navuka kwa Yezebeli aho niyonsa ya Yezebeli urakunze uranga aho urakunze kandi ari ikintu kimwe abantu nabonye badakunda gutekerezaho ubundi umukobwa n'umuhungu cyangwa umugore n'umugabo iyo batimo bateretana umugabo abari muri gahunda yo gutegura umushinga w'ubukwe nk'umukwe arimo ategura kuzubaka inzu cyangwa kuzagura imodoka cyangwa kuzakora business umunsi yagejeje umukobwa mu rugo yego munsi yakozeho mariage cyangwa uburyo bwose yagoshakamo we abashyize akadomo kuri wa mushinga ibyo gutereta biba birangiriyaho hari nubwo izina sheri rirangiriraho hari ubwo ibyashusho birangiriraho hari ubwo ibya bebe birangiriraho uwo munsi atangira indi mishinga yo gutekereza uko azakubeshaho n'abana azakubyaza kuko abakuzanye nk'ikirombe agiye gucukura mw'abana ntago abakuzanye nka matera azajya aryamira cyangwa imisego yo kwisegura abakuzanye nk'ikirombe agiye gufata amasuka akajya acukuramwo abana cyangwa ikindi kintu yagushakagamo noneho umusore akugejeje mu rugo washyizeho akadomo arambitse aho ngaho yagize umugore uwo munsi mwabaye umubiri umwe naho umukobwa we azi ko yashusho wamubwiraga kumwe wamuhamagaraga gake kumwe wamusezeraga nta kabiza umuhaye wibagiwe cyangwa ukamuhaye kwa kundi wamuhaga keza amabara yose kumusohokana kumugurira utuntu kumusoromera uturabo ku gasozi cyangwa kutumugurira azi ngo noneho nakugera mu gituza bizaba bitangiye azaba azi ko ahubwo aribwo bigiye gutangira kuba byinshi akabaze ngo agiye kukugira full time kandi ntago ariko bimeze wowe ahubwo urashoje kumugira igihazi ko watangiye kukugira wowe urashoje kumugira urumva ukuntu hahise hazamo difference nini ikibazo gikomeye cyane none hakaza yagera mu rugo rero gatangira kibebeza akumva nibwo agiye kujya yirirwa ashinze udutoki mu bwanwa wowe burimo burakurya urashaka kubwogosha nibwo ashaka kujya yirirwa kureba mu maso wowe birakubangamiye arakureba guterekeye amaso mu gitondo ariko uziko saa tanu ari bwayuri urumva amaze gushyiramo umugati usize ariko wowe urimo uramureba ukibuka ko saa tanu mukanyiratsa moto kajya kuza watega bisi wagenda n'amaguru ariko mukanya urabure mushaka icyujugunyamo ni yayura noneho wakavaze ngo azakomeza kure noneho nunagenda urashyiraho telefone ntukupe nk'iza Airtel kandi siko bimeze wowe urimo urahangayitse uhangayikiye icyuho umugore n'ikizamuvamo wahangayikiye ngo kwirirwa yumva akajwi kawe ibyo bintu ntago byubaka ntago birya rambagize umukobwa na nyina wamubyaye cyangwa wamwonkeje wishaka ngo umugore ngo azazabe uwawe wenyine kandi nyina yari uw'abagore benshi kereka n'imbuzi ko yari uw'abagabo benshi keretse n'imbuzi ko yaciye karande iyo karande yayiranduye n'imbuzi neza ko nyina w'umukobwa yashatse inshuro eshanu cyangwa eshatu cyangwa ebyiri nk'izanjye ufite ikihe cyizere ko uyu mukobwa wewe n'umushaka azashaka wewe wenyine izo karande aho yasengeye urahaza ubundi umushumba umushumbye ninde ese uwo mushumba wameze ate ibyo amushumbisha ni ibiki inkona muragize imeze ite urugo rw'uyu mushumba rwo rumeze rute igaburamuha rimeze rite ibyo mubibamo ni ibiki aterana kwanda asengera kwande banza urambagize mushumba we nimba uri umukristo ugaruka ujya kurambagiza nyina wamubyaye na se nimba umukobwa yarakuze abone waba ari ingumi shaka uzamubwira ngo gira gutyo azayifunga kandi nayifunga nk'iyi yanjye ntabwo uzayikiriza gukura amamenyo rero kurambagiza ntabwo ari ukurambagiza isura ntabwo ari ukurambagiza uruhu ari ibyo ushobora kundambagiza uko ndeshya ukavuga ngo ubwo mubonye ari umugore w'ibiro 50 n'iyi ndeshyo ntabwo yavuga nagakubita
kandi nako byakunda nabagabo bake bankubita nta nuwigeza nkubita nako mhm shatse umugabo wa 190 arahari yitwa ngabo narapfa aracyariho hazagira umuntu uvuga ko ngabo yigeza nkubita kandi yari umusirikare w'ibigango na nubu ateye ubwoba nta mugabo wigeza nkubita kubera iki ururimi rukubita kurusha inkoni ni rubi ni rubi buriya ngo no ku nyama zose ziribwa ururimi niyo nyama iryo kubera ko ururimi ni rubi cyane rero rambagiza yego urambagize yego isuri dakanga abana kuburwa umugabo umukobwa nujya kureba umusore ushaka kureba umusore ukavuga ngo uyu niyo twabyara n'umwana nyuma kame mukiri uyu mugabo uyu mwana ntazantera ipfunwe ryo kumurera kuko nanone hari umugabo mushobora kubyarana nyuma yaguhemukira wajya ureba umwana wamubyayeho ukarira kabona arasana se ukarira ugahita umubonamo cya kindi se yagukoreye kandi atari ko byakabaye bigenda rero kurambagiza Robert numva kurambagiza kwiza na ahantu habiri nahera na ku mashere kuyu mukobwa yonse cyangwa amashere kuyu musore yonse ku mupasteur umurera ibyo bibiri nabitonaho konte cyane ubone nkahita shyiramo igihe igihe burani nibigo yize ushatse wabitonaho konte ibyo bigo reka nkubwire nikigo buryo umwana yizeho ushatse wagitonaho konte aho ngaho ni mubizi abatize se abatize nyine ugurebe aho yigiye namurare gutarize kuko utarigiye mwishura yari giye handi hano certificat wabitangiye ubivuga certificat bashakanye bayibaha bagiye gutangira ishuri ry'urugo kandi urugo narwo ubwarwo ni ishuri kabisa kandi ryo ritajya rigira defense na graduation ubihoramo oya defense defense ba no muzenguru defense uzahanibera umuntu bamujyanye rusororo na ho nyindi none sara yireba arahireba ayireba nacaka tayireba cyera nago ari cyera cyane data bwo ndamushimiye yigeze kumbwira ijambo rikomeye namusuye mabuko yararwaye ari mu bitaro njya kumusura mvuye kumusona ndagaruka ndara mu rugo nk'ibisanzwe nk'umukazana muzaza tuza kuzamura ikiganiro turi kuganira avuye ku kazi ni umukozi akunda akazi cyane aza kumbwira ijambo rikomeye urumva twari tuganiriye byinshi aza kumbwira ijambo rikomeye sinjya ndyibagirwa iryo jambo data ndamushimiye yambwiriye mu mwuka kandi ambwira mbere y'igihe cyo kumbwira yambwiye mbere yo kumbwira ahari Imana yabonaga ko igihe cyo kumbwira kizagera atabasha kumbwira cyangwa nanjye ntafite amatwi yo kumva ambwira rero mbere yo kumbwira ambwira ijambo rikomeye arambwira ngo ndamutse mfakaye ntabwo nakongera gushaka ndamubaza nese kubera iki kwari duko afite amana benshi bakuru umugabo wanjye yari we mu mwana we w'imfura nubwo yitabye Imana ariko nda arambwira ngo mfakaye buri umukecuru yitabye Imana akitahira ntabwo gye nakongera gushaka impamvu ntakongera gushaka nuko nubwo yabapfuye ariko aho yaba ari mu ijuru bitewe n'imyizerere ye cyangwa mu purgatory yaba nduzi yaba ruzi ko namuhemukiye yaba ruzi ko namuciye inyuma yaba ruzi ko natengushye isezerano twagiranye aravuga ngo njyewe umugore wanjye namukunda nkamukunda na nyuma yo gupfa arambwira ngo nakomeza nkamukunda nkamuzirikana nkamwitaho na nyuma yo gupfa nkajya numva ari nkaho agihari arambwira ngo impamvu ya kabiri uretse ko nagumya kumukunda icyo ni icyambere arawe ngo icyambere nagumya kumukunda urukundo namusezeranyije kuva kera na nyuma yo gupfa kwe nkakomeza kuri umukunda kandi najya njya gukora ikosa nk'iryo nkumva kwa nduzi najya mpora numva kwa nduzi icyo ni icyambere icya kabiri arambwira ngo nabigirira yuko ngize n'abana bakuru ntirinda gushyira mu bana banjye umurage wo gushaka kabiri ngo nagerageza uko ashoboye kose kugira ngo abuzukuru banjye ntabasigire umurage wo kumva barezwe na mukasekuru kubera ko yari afite abuzukuru mu rugo aharerera kubera impamvu zitandukanye z'ubuzima arambwira ngo nakwirinda ko abuzukuru banjye bahura n'ingaruka zo kurerwa
na mukasekuru urumva we nta nubwo abara mukase ahubwo mukasekuru arambira ngo ibyo byabimpamvu zo kwirinda gushaka kunshuro ya kabiri nashimira rero uyu musaza yambwiye mbere yo kumbwira munako kanya sinamenyaga ikiryo jambo rimariye ariko nyuma y'igihe aho ndikenereye aho rigarukiye kungirira umumaro nicyo gihe nahise menyera ko mwuka wera yaje kugira ikintama kimuvuyemo kuko igenza kimukeneramo ntazakibona ahari maze gupfakara nari kuba nkeneye ijambo rimuturutsemo ryihumure inkomezi inkunga zo mu bitekerezo nari gukomeza gukenera kurerwa nkuko na mbere yanderaga cyane mu bitekerezo akanzamura yazamuraga ibitekerezo by'urugo rwacu cyane ariko mwuka wera aza kumana ko hazabaho impamvu zituma ko kanya ntabibona kutabonanira igihe impamvu zitandukanye mu miryango zibaho noneho ibimurimo abimpa mbere yo kubikenera nanjye biragenda bijya mu cyumba cy'ububiko bwiza bw'umutima wanjye bigumamo kugeza igihe mbikenereye biribikura ya filimi irizingura biragaruka ndamushimiye uyu musaza Imana imuhe umugisha nshatse kuvuga iki rero umusore ushaka kurambagiza umukobwa cyangwa umukobwa ushaka kurambagiza umuhungu akwiye kurambagiza n'ababyeyi be akamenyana akavukire kuko iyi karandi baho abana hari ubwo bakubaza byinshi ni ibintu byinshi bitandukanye bishobora gutuma umuntu atinda kurushako cyangwa atinda kukurambagiza agatinda no kubyo ari kurebaho no kwitaho no kwigaho kugira ngo abone gushaka mukobwa yageze mu rugo nibyo twaremo tuvuga mukobwa yageze mu rugo yumva gukundwa kwiwe gutangiye yumva guhabwa keya bitangiye mu gihe umusore wazi ko birangiye mushinga w'ubukwara urangije awushyize mu bikorwa none hagiye gutangira guhaha ibizatunga abana atangiye gutangira gushakisha ibizatunga urugo yubaka inzu ashaka uburyo azubaka inzu afate kredi cyangwa se agura imodoka cyangwa se ategure business uyu mugore azajya yicaramo izajya ibafasha kugira ngo bafatanyirize hamwe gutunga urugo noneho umukobwa wakaza kicara muri salo akagereka akaguruka kandi agategura uko azajya yakira abashyitsi buri munsi agategura uko azajya asura abantu buri munsi agategura uko azajya asasa udutima ku gitanda n'ahandi n'ibindi byinshi bitandukanye byo kwita ku rugo cyangwa uko ajya ku kazi buri munsi ariko akagira ngo bya bindi niko biri bukomeze oya ntabwo ariko bigenda Imana yaremye umugabo ukwe imuha ubwenge ukwe umugore igiye kumurema imurema mu rubavu rw'umugabo nawe imuha ubwenge ukwe ndetse umugore nta n'amahirwe rwe yigeze ahabwa yo kugira ijambo avuga na rimwe umugabo niwe wavuze ngo azitwa umugore kuko akuwe mu mugabo hanyuma umugore icyo yari ategetswe nukuza kumugandukira kumuganiriza kumureba neza kumwitaho kumukorera ibyo akeneye byose hanyuma nawe akamuhahira akamutunga nta bindi bintu byamurebaga aho ngaho aha rero niho bipfira ni naho bisenyukira aho umwe azi ko birangiriye niho undi azi ko bitangiriye kandi rero ni nabyo muze kubireba neza ku bantu bashakanye babana aho ibyo umugabo birangiriye buri gihe niho ibyo umugore bitangirira no mu mategeko ya leta cyangwa se mu mategeko mu bijyanye n'uburenganzira bwa muntu aho uburenganzira bwa mugenzi wawe burangiriye niho ubwawe butangirira cyangwa se aho uburenganzira bwawe butangirira niho ubwa mugenzi wawe burangirira cyangwa se aho ubwawe burangirira niho ubwa mugenzi wawe butangirira ahangaha rero mu rushako bisaba kwitonda muririmbyi umwe yigeze kuririmba ngo bisaba kwirengagiza bisaba kwijijisha kutabona yuko cyangwa se kutabona reka ngarukirizaho ariko byose bisaba kwirengagiza bisaba no kwijijisha rero gushaka umusore ugiye kurambagiza hari abarambagiza ikofi ukamureba ukavuga ngo uyu nguyu yarakeye nk'ubu ngubu kandeba ukavuga ngo uriya mugore ubanza afite amafaranga byayo byo kajya ayo mfite nayo gutunga abana banjye ibyo mfite ni ibyo kubeshaho abana banjye ntago ari ibyo kuza kurereramo undi mugabo cyangwa undi musore wo kumurera urajya kureba ugasanga abana b'abahungu b'iki gihe afite ubute afite ubwoba bw'ubuzima musore w'imyaka 25 cyangwa 28 30 ntatinye kuvuga ngo Josephine ndagukunda urankunda mwiki
urankunda mwiki wankundiye umwana urankunda mwiki ko mfite umwana w'inkumi urankunda mwiki ko mfite umusore mungana wankundiye abana wenda mufite ubwoba bw'ubuzima mufite intege nkeya mufite ubunebwe basore abasore bafite ubunebwe bwo gukora araza kareba ese intebe nk'iyi ngiyi nzayigura ryari inzu nk'iyi nzayubaka ryari ngeze Yego. Kandi mwisarura kikishakira igito. Uzasinzira igeze ryari wa munyabutewe. Uzakanguka ryari. Yego. Ati henga nsinzire gato wewe ture kanzi. Kandi nifunyapunye sinzire. Nuko ubukene buzakugera nk'umwambo n'ubutindi bugutere n'ingabo. Nuko nguku abasore b'iki gihe bameze bikaza kugera ku rwego abona wanze gukora business y'ibihumbi 10 mutangirire kuri zero umusirimu umuririnzi umuvuga butumwa ukomeye ntago wajya gukora akazi kagayitse ntaho wamubona uri mu kazi gaciriritse w'umurokore cyangwa se undi muntu yitwa ngo ni umukozi w'Imana ibyo bikaza kukwinjiriza ubukene n'ubutindi nk'uko bibiri y'ibivuze kugeza ubwo ujya gutekereza kwiyahura ku mugore ukuruta
Ariko hari n'igihe batanga uburere hari ibigo bitanga uburere n'izo barezi bose ababyeyi neze nta mubyeyi ushobora kuba umurezi umubyeyi aba umurezi agatangira uburezi ku ishuri yagera mu rugo agatanga uburezi nta muntu rera abana batarabe uburere umwana bukura ku bibero uburere buba ku bibero yego uburezi buba ku ishuri hanyuma ubwenge yego ariko ubumenyi nabwo buva Yego. Nibyo wambazaga rero uburere buva ku bibero uburezi buba ku ishuri ubumenyi buva ku ishuri ariko ubwenge n'ubuhanga bitangwa n'Imana. Nujya mukurambagiza ikigo uzarebera kuri diploma afite n'amanota ariho ariko uzamenye ko atarakaza ugiye kumuha mu rugo. Ugiye kumutunga kugira ngo azabe nyina cyangwa se w'abana bawe. Ariko ntabwo ugiye kumuha akazi ngo akubere umucungamari cyangwa umucungamutungo cyangwa iyindi mirimo. Rero ibi bintu by'ubunebwe abasore bafite muri Afurika cyangwa ku isi yose babigabanye aho kugira ngo barambagize abagore bararambagize amafaranga bagahinduka abajura. Ni nako ahangaha Bibiliya ivuze ngo ubukene buzakugeraho nk'umwambuzi. Ngo nuko ku murongo wa 11 wo mu migani ibice bitandatu ngo nuko ubukene buzakugeraho nk'umwambuzi. Nibyo ibyo rero murimo muvuga ngo inkuru zasakaye nimba ataraba ari kwishakira kumenyekana ngo urusazi rubakururuke kuko kumenyekana ukamenyekana mu bibi urusazi ruraza kugukomera amashyi ariko nimba koko ariko byagenze usubiza amaso inyuma we kurambagiza inzobe ni kofi n'amafaranga n'umubiri mwiza kuko umubiri uba mwiza kuko wariye neza ukaruhuka ugakora siporo ukanywa amata y'inka nujya mu ivumbu zarwara ibiheri byanze bikunze uwo mubiri mwiza uzashira nusonza ubwo bwiza wabonaga buzashira nuza n'ubute no kwiryamira cyane kuko ari byo washakaga no koza ibirenge umugabo aho kugira ngo wiruke inyuma y'ifaranga n'inyuma y'ibikugirira umumaro ubukene buzinjira cyakindi wabonaga kize kubura byose bihinduka ubusa reka rero turambagize turambagirije muri Bibiliya dutume umwuka wera ajye kuturambagiriza turambagize ababyeyi kuba kibafite batabafite ntibakomereke navuze ngo urambagize umukobwa urambagiza nyina urambagize umusore urambagiza umuryango avukamo kuba atakibafite rambagize itorero na Bibiliya hanyuma amashuri n'ibindi bizaza nyuma n'abatarize barashaka kandi barubatse Imana y'amahoro iha abantu badukurikiye umugisha reka mfate umwanya ngushimire inshuti wowe wadukurikiye muri iki kiganiro twa dusatiye umusozo wacyo shimire na mushiki wacu wafashe umwanya akaduha inama nziza zubatse kandi zikomeye Imana iguhe umugisha akoze n'amafaranga yego n'ubuzima bwiza namwe mudukurikiye bibabera uko nanjye nuko mu izina rya Yesu naho buta shalom shalom